Noneho nkuzaniye inkuru ishyushye ndagaswe. Ko inkuru ishyushye bwoko ki se sha? Papa, uzi ko Bushombe mbonye barimo barabaga ikigurube? None wagira ngo bigende bite se? Ariko se papa, kubona dushoje umwaka tukaba dutangiye undi, nta kuntu kuko wakihangana ukatugurira akanyama, kubona ko Abushombe babaze ingurube kandi ari amashuti? Imanga tayari ugasabwa wampaye nk'iki cyangwa ngo ngure iki, ngure inyama jewe akareka kuza uzabaze. Niba uzi ko ari aho zihingwa ugende uzi, cyangwa niba uzi ko hari ikirombe zicukurwamo ugende uzi zicukure nyine uzazirya, cyangwa ngurira inyama uzabaze ayo nabaguramo inyama zicaranya nywemo agacupa nicare nkavimbinyure we atasiyo. Iyo niyo nkuru wari uzanye? Ariko se papa, ko nari mbikubwiye nzi ko ufite amafaranga, none ukaba umbwiye? Basi papa, reka nkubwire, basi niba nta mafaranga ufite ushaka kuhagura inzoga, basi uzatugurire amakaroni n'umuceri natwe turye ubunane nk'abandi bakire bose, nubwo tutari abakire cyane, ariko utugurire amakaroni natwe turye. Mumbese. Karya umuriro gakubitwe n'inkuba wangegeraho yewe, bagurira amakaroni ngo imiceri, ariko mwoka byarama. Reka ye. Urasetsa wa mwana, reka nkubwire, nta kintu na kimwe ngomba kubagurira. Uzumva bikeneye ase ndabyigurire, amafaranga yanjye nta n'atanu nakoraho. Mugiye gusoza imyaka ngo mwamusoje mwamaze, mumenye no gutangira mwamaze. Cyangwa papa, impamvu wanze kubitugurira ni ukubera ko cya gihe twabiguze ukarya cyane agaca karariye? Nkumva nyine akubizi nyine namwe bitera inzoka se, byanteye inzoka ndagira nabigura mwiza. Ariko papa, niba byaraguteye inzoka, twe ntabwo byateye inzoka we. Biriya bintu bimeze nk'iminyorogoto tugenda nabirya. None se ntabwo ari iminyorogoto, ni uko nyine ibintu biba nyine ubona nyine biteye nk'iminyorogoto, ariko abakire barabirya, natwe twaje tuba nk'abakire. Kugira ngo byakongera inzoka mu mubiri wanjye ntabwo nabirya. Uzahite abo bakire mu Ngaho bisangire. basi papa. Ndetse ndi umukire, uzashaka abo bakire bene wanyu mu bisangire. Uzaza nkubwire kandi. Ariko papa, ukunda inzoga, natwe uzatugurire umusururu niwo byose byanze rero. Ushaka nkubwire, witsakurize, ndakwiyamye, witsakuriza. Ariko se baka. Witsakurize, ariko reka nkubwire mu maso utaza kuntera umwaka, reka nigenge. Cyawe nta kundi nyine. Wari ubonye inkuru uzana. Reka Bushombe azaza ntera umusingu, nawe nzakwitura nimara kuba umukire.